ariko ibaze kugira ngo ubone umuntu yagutekerejeho akwishyurire nka mituweli ni ikintu gikaze cyane nabo gushimirwa no kuri Imana ibahe imigisha intego zirahari ariko burya iyo umuntu atangira agenda yubaka umunsi ku wundi mu by'ukuri intego yacu ni ukuzagera kure hashoboka ariko muziko kubaka utangira muri fondasiyo ukazagera usakaye ukazagera umaze gukora ibyiza byose bikunogeye ijisho ngiye kwirirwa neza nshuti bakunzi ba Kigali 500 TV twongeye kubahikaze mu makuru yacu turi kuwa gatandatu tariki 28 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2024 turi mu kagari ka Cyanyani mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Rwamagana turi mu gikorwa cy'umuganda n'umuganda rusange usoza ukwezi kwa 9 aho turi kumwe n'abaturage bo mu mudugudu wa Kabuye naho bari kugenda basibura imiringo ti cyangwa se rigori kugira ngo amazi ajye agenda abona uko atambuka neza kandi muri iki gikorwa ubwo turi kumwe n'itsinda ry'abashoferi baturuka mu karere ka Rwamagana n'abashoferi batwara amakamyo yambukiranya imipaka bishyize hamwe kugira ngo bakore ibikorwa by'urukundo bakore ibikorwa by'urukundo yaba muri bo bwite cyangwa se no hanze yabo ni nayo mpamvu rero uyu munsi bifatanyije n'aba baturanye muri gikorwa cy'umuganda kugira ngo babonereho no gutanga mituweli ku baturage bamwe batabonye uko bishyura mituweli ndahabaye rero muri iki gikorwa kugira ngo mbakurikirane iki gikorwa yaba bahawe mituweli ndetse n'abazitanze ntimuze gucikwa kuri kamera za Kigali 500 TV nk'ibisanzwe nge ndi Hassan Nyawe murakoze jewe nitwa Habineza Jean de Dieu nkabanzwe ku izina rya Mayikoro rero nejejwe no kuba ndi hano mu gikorwa cy'umuganda twa waduhurije hamwe w'igihugu nkaba nejejwe nuko nk'umuryango mbarizwamo w'abashoferi bo mu karere ka Rwamagana bavuka i Rwamagana tuba twishimiye ko tugira ubufasha twaha abaturage bacu ababyeyi bacu abavandimwe bacu bo kubaha mituweli rero nejejwe no kuba twaje aha gushyigikira aba bavandimwe bacu mu gikorwa cy'umuganda no gushyigikira abavandimwe bacu mu rwego rwo kubaha mituweli nk'umuryango wa Drivers from Rwamagana rero ni iby'agaciro kuba aho dukorera tugendana ishema ry'abanyarwamagana tukagendana ishema ryo kugaruka iwacu tukibuka abavandimwe bacu tukabereka ko dufite ubushobozi tudakorera ubusa mu byo dukora ukurikije uko ubibona umusaruro mwakuyemo ni uwuhe nyuma y'igihe mumaze muri mushinze ihuriro ryanyu murakoze cyane umusaruro turawufite uragaragara kuko twebwe turi abashoferi benshi umusaruro dufitemo ni uko dukora ibikorwa by'urukundo ibikorwa by'urukundo dukora bitugarukaho natwe ubwacu tukanabisangiza n'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu aho tugenda tukagendana rya shema ry'ibikorwa by'urukundo murakoze umusaruro hanyuma nk'umunyamuryango noneho wenda perezida ibyo yatubwiye nk'umunyamuryango gahunda yawe ni iyihe kugira ngo ibi bikorwa bigarukire kuri mituweli bigere no mu zindi sekiteri z'ubuzima intego zirahari ariko burya iyo umuntu atangira agenda yubaka umunsi ku wundi mu by'ukuri intego yacu ni ukuzagera kure hashoboka ariko muziko kubaka utangira muri fondasiyo ukazagera usakaye ukazagera umaze gukora ibyiza byose bikunogeye ijisho rero mu by'ukuri tuzanezerwa cyangwa nzanezerwa twageze ku ntego dufite intego dufite ni nyinshi ariko zigaruka ku bikorwa by'urukundo urukundo rero ntirugira umupaka nk'uko mubizi murakoze cyane nitwe Ngabire Salama iki gikorwa kirashimishije cyane ni ukuvuga ngo y'abantu bose bagiraga urukundo nk'urw'aba bashoferi kuko kugira ngo uyu mushoferi ave hanze kuzanira umufuka w'umuceri kwishyura mituweli abagukoreye igikorwa kirenze wenda rimwe na rimwe hariho igihe biba byagoranye kuyibona ariko ibaze kugira ngo ubone umuntu yagutekerejeho akwishyurire nka mituweli ni ikintu gikaze cyane nabo gushimirwa no kuri Imana ibahe imigisha ingorane mwahuraga nazo batarabishyurira izihe ni umuntu ugiye gukemura ikintu mu mibereho yawe
urabona ingorane umuntu yahuraga nazo tuba mu buzima bw'umujyi. Ubuzima bw'umujyi hari ukuntu ukorera amafaranga yo kugutunga gusa ariko ntusagura yo kwizigamira mituweli. Ubwo rero ugasanga byabaye imbogamizi bikaviramo ingorane zo kuba utabasha kuyishyurira ku gihe. Hanyuma nk'iyo warwaraga cyangwa se urwaje abana nimba bishyuriye umuryango wose simbizi byagendaga bite? Ubwo urumva byabaga bigoranye kuko umuntu iyo yarembye nyine aba yarembye, bigusaba kujya muri prive ugatanga menshi cyangwa se ukaba wajya kwa muganga ukishyura ijana ku ijana kuko nta mituweli wabaga ufite. Biragufasha iki noneho kuba bakwishyura? Birashimishije cyane. Urumva ubu kuri uyu munota mfite icyizere cy'uko nimba umwana yarwara cyangwa nanjye nkarwara kujya kwa muganga biri direct. Byihuse cyane. Noneho ku iterambere ryawe birafasha iki ku iterambere ry'umuturage we na bagenzi bawe? Urumva iterambere ryo irya mbere ni ubuzima. Kuba uri muzima niryo terambere rya mbere kuko udafite mituweli ubuvuga uti si ubu mpuye n'impanuka ni uguteza ibibazo. Ariko ubu ngubu kuba umuntu afite mituweli nta cyikango, ubu ku iterambere n'icyo wakora cyose uba wumva utuje. Hanyuma mu gusoza wenda ni nk'ubuhe butumwa wagira abandi bantu wenda batajya bagira ubutumwa bw'uyu gufasha kandi bafite ubushobozi? Icya mbere cyo gihe mbanje gushimira iyi timu y'abashoferi, Imana ibahe umugisha cyane cyane kabisa. Ni ukuvuga ngo nshimiye n'ubuyobozi bwacu kuko ntabwo abashoferi baba bazi abantu bashobora kuba bafite izo mbogamizi. Nshimiye ubuyobozi bw'akagari kacu, nshimira ubuyobozi bw'umudugudu kuko nibo baba babigizemo uruhare, nibo baba bari kumwe n'abaturage umunsi ku munsi. Urakoze cyane. Tangira twibwira mbere y'uko wenda tujya ku kigo cy'umwaka uyu munsi, tubwire wenda ihuriro ryanyu mukora iki, muri abantu bangahe? Twebwe murakoze. Twebwe ubundi ihuriro ryacu ni gurupe yitwa Rwamagara Brevas. Ni ukuvuga ngo iryo huriro ni twishyize hamwe nk'abashoferi batwara amakamyo yambukiranya imipaka bavukiye mu karere ka Rwamagana. Turavuga tutereka twishyire hamwe noneho tujye dukora ibikorwa by'urukundo bitewe n'aho tuvuye n'aho tugeze, kubera ko hari aho twavuye hari abo twahasize, ariko aho tugeze hari abo twasize inyuma batarahagera. Turavuga tuti tujye dukora ibintu by'urukundo kugira ngo tujye tubasha natwe kwisanga mu bantu na ba bandi batatubona hafi, tujye tugira igihe cyo guhura. Ubundi twebwe umubare wacu ubu tumaze kugera ku 127. Nibo tugize iyo gurupe. Uretse wenda kugira uruhare mu gufasha ubuyobozi gukemura ibibazo wenda bibangamira imibereho myiza y'abaturage, izindi ntego mwaba mufite ni izihe wenda ibikorwa byanyu mwabiteganyije? Murakoze. Ni ukuvuga ngo twebwe twahereye mu rukundo, burya urukundo rudahari n'ibindi byose ntibishobora kuboneka. Twahereye mu rukundo kugira ngo rwa rukundo ruzatwubake, ni rumara kutwubaka nibwo tuzageraho tukamenya ngo ese ibyo dukora twabibyaza uwuhe musaruro. Turavuga tuti dushobora kuba twakora n'ishyirahamwe tukaba twabigira na koperative, ariko ubu noneho kubera ko tukirimo kwiyubaka ntabwo gukora koperative birakunda. Turacyakora ibintu by'urukundo. Iyo tugize ikibazo cy'umwe mu banyamuryango akarwara tumufasha kwivuza, iyo tugize mugenzi wacu ugiye gukora ubukwe tumufasha gutegura ubukwe bwe, iyo hari mugenzi wacu utabarutse cyangwa se akagira ibyago mu muryango we tumuba hafi muri bya byago yagize. Nicyo kintu twahereyeho. Nitumara kubaka urukundo buriya n'ibindi bizagenda biza, kuko ntabwo ibintu byose wabifatira rimwe. Hanyuma wenda bitandukanye n'ahandi mu tundi turere abantu bahavuka bagira ibikorwa bakora, mushobora kuba muri mu ba mbere kuko nta bandi twari twumva bari bagira initiative zo gukora ibikorwa nk'ibi,
nk'ibi ngibi mwebwe mwatekereje kandi wenda si mwebwe hari abandi bakora imirimo inahambaye bahemberwa n'amafaranga menshi cyangwa banabona n'umwanya kuki iki gikorwa mwagitekereje ese abo bandi bo murateganya kuba wenda mwana begera atari n'abashoferi kugira ngo wenda bavuka muri Rwamagana bagira uruhare cyane cyane mu guteza imbere iyi Rwamagana murakoze burya mu kinyarwanda baravuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanze twahereye mu bashoferi ko karibo tubasha kubonana hafi kuko akazi kacu nakambukiranye imipaka uyu munsi mba mpari ejo ntahari niyo mpamvu twavuze reka duhere ku bashoferi abo nabo bazaza ari uko natwe dufite aho tumaze kugera bagire aho batangirira kugira ngo tubashe gukomezanya ariko ibikorwa by'urukundo ni nk'uko mubizi ni byiza nta utifuza urukundo ibyo twe dukora ni urukundo nta kindi tugamije ubu nonaha uretse kugira gusakaza urukundo mu bantu bakabaho bafite urukundo mbega tukumva ko tugomba kuba dukundana nyine ugize ikibazo tukamenya ngo ni cyanjye uriya nagira ibyiza amenye ngo turi kumwe ni muri urwo rwego rwavuze tuti nta mpamvu yo kuba umwe yabahunda akabahunda akabaha tugomba kugira urukundo kugira ngo n'umujyi wacu wa Rwamagana nawo uzagira iterambere ugera uvuga uti iri terambere twarigejejweho n'aba n'aba kubera bakoraga ibi ngibi kuko hari benshi babayeho mbere yacu b'abashoferi ariko ntibabashije kubigeraho niyo mpamvu twavuze tuti reka twebwe tugerageze ibyo bariya batakoze n'abazadukomokaho nabo bazabashe kugira ibyo baza basanga twarasize dukoze hanyuma tugiye kugikorwa cy'uyu munsi iki gikorwa mwari musanzwe mugikora kuki ari cyo mwatekereje kwa mwavuga muti tugiye gufasha mu gutanga mituweli kandi hari ibibazo community ifite byinshi ariko mwebwe kuki mwahisemo iki ngiki ese mwari musanzwe mugikora ese hari ibindi nk'ibi ngibi muzakomeza gukora muri gahunda yo guteza imbere wenda imibereho myiza abaturage batuye hano Rwamagana murakoze ubundi twebwe kwatangiye dufashanya ubwacu ku bwacu ariko turavuga tuti reka twagure imbago mu kwagura imbago rero nta kindi twagomba gukora twagombaga gufata na bamwe mu badukomokaho bamwe mu badukomokaho hari abaturanyi banjye hari abavandimwe bashobora kuba batishoboye ku rwego ngengezeho ndavuga inti rero ibyo nge maze kugeraho haraho nabikuye ese kuki uriya watakumva uburyohe bw'ibyo maze kugeraho nibwo twavuze tutereka dutangirire ku kintu cya mitiweli dushakira abaturage batishoboye mitiweli nk'uko n'ubundi leta yacu ihora ibidushishikariza kuko niba leta nayo ubwayo ivuga iti hari abatishoboye reka tubafashe twebwe nk'abantu leta ireberera kuki twebwe ntacyo twakora kindi mu byatuma leta natwe ibona ko ibyo ikora hari abandi bayiri inyuma mpamvu twavuze tutireka tujye dufata wenda dutengire gutanga mitiweli noneho n'ibindi bizaza kuko turacyubaka ukuvuga ngo iki gikorwa cyo gutanga mitiweli twagitangiye umwaka ushize nk'uko mwabibonye twatangiye abantu mitiweli niyo mpamvu twavuze tuti ni igikorwa ngaruka mwaka ni ibintu tuzajya dukora buri mwaka nagari uvuga ngo ni ibintu bikozwe uyu munsi birarangiye ni ibintu bizajya bibaho buri mwaka kuko niyo ntego yacu hanyuma uyu munsi mwatanze mitiweli zingahe mwazitanze mugendeye kuki ni ukuvuga ngo nkatwe tuba tudahari hari abantu babana nabo abayobozi babana nabo baturage isaha ku saha umunsi ku munsi twebwe kuba duhari twasabye ubuyobozi butwemerera tubabwira tuti twe turashaka abantu ijana ati nta kibazo turagomba kubashaka kuko urumva nkanjye mba ndi mu muhanda ngenda ntagomba mare niyambaje ubuyobozi bumariste y'abantu batarishyurirwa mitiweli kandi batishoboye nanjye ndaverifiya koko ndabikurikirana nsanga koko nibyo niyo mpamvu twavuze tuti tugomba gutangira abantu ijana ubu nibwo bushobozi bwari twari twakusanyije bwabashije kuboneka ariko bitavuze ko bucya nuko imana ikomeza kudutiza ubuzima cyangwa se ubushobozi bitavuze yuko tutazongera umubare hari igihe umwaka utaha barenga abangaba ijana hanyuma wenda turi kugana ku musozo ni ikibazo nibajije uretse ibikorwa by'urukundo ubwanyu gukunda na gufashanya mu buzima busanzwe muri hano mu gihugu iyo muri hanze kuko abenshi mwambwiye ko mukora muri abashoferi ariko bambukiranya imipaka
hari ibindi bibazo muhurira nabyo muri hanze y'igihugu cyangwa se aho muri kugenda musanzwe munafashamo wenda kuba mwarishyize hamwe byanoroheje wenda nibyo bibazo mwagiraga wenda muri rusange no kuvuga ngo ubundi ufite urukundo muri wowe ahari ho hose urarukora ntago urukora mu muryango wawe cyase mu nshuti ahari ho hose hakenewe ubufasha bw'urukundo turabukora iyo turi mu mahanga nyine tuba turi nkuko intero yacu yitwa ngo ndi umunyarwanda n'ubundi hari tuba twishimira kuba turi abanyarwanda nubwo tuba turi mu mahanga ariko ibikorwa byacu n'ubundi tugomba kubisakaza ahantu hose tugakomeza kwitwa abanyarwanda nkuko turi abanyarwanda ubutumwa nk'abandi bantu muri gahunda yo gufasha abaturage cyane cyane batishoboye ni guhe butumwa mwabagenera abandi banyarwanda muri rusange icyo nagenera abandi banyarwanda wenda bari butwumve cyase bari budukurikire nuko twagira umutima w'urukundo hari abantu badashoboye cyangwa se batishoboye ariko bashobora gushobozwa natwe niba hari icyo ufite uyu munsi gerageza ugisangize nuriya kuko nuriya nawe aragukeneye kandi nawe aho ugeze hari undi wakuzamuye nawe gerageza rero urebe icyo wamugenera uriya urebe niba hari icyo wamufasha urebe ko wamuzamura kugira ngo twese tuzisange mu mujyo umwe niho tuzubakira urukundo kuko uriya muntu numugirira neza ndumva iyo neza atazayibagirwa azayigirira umwana wawe cyangwa umwuzukuru wawe ndumva rero inama nabagira nuko twabaho mu rukundo tukiyumvamo ko turi umuntu umwe twese tugakora ibintu bitunogeye kandi byiza bishimisha sosiyete nyarwanda murakoze namwe koze cyane abashoferi bavuka inaha batwara amakamyo asohoka mu gihugu ajya hanze badufashije igikorwa cyiza cyane cyo gufasha bamwe mu batuye inaha batari bafite ubushobozi bwo kwishyura mituweli bishyuriye abaturage bagera ku ijana kandi babikoze mu buryo bw'ubushake bwabo barabitekereje baraduhamagara tubashakira abo bantu turababaha bamaze kubishyura rero twabyakiriye neza cyane kuba abantu ba bumva ko aho bakomoka aho bavuka bagira uruhare mu kubaka igihugu cyabo bita ku bantu babafasha mu buzima buri imbere kugira ngo babeho neza mu guhitamo abantu bahawe mituweli mwakurikije iki mu guhitamo abantu bahawe mituweli twakurikije yuko abantu ubundi buri mwaka bishyurira mituweli de sante ariko biterwa n'ubuzima bw'umuntu hari igihe umwaka ushobora gushira atarabashije kubona amafaranga yo kwishyura mituweli twagiye dukorana n'inzego z'ibanze mu isibo umudugudu bagenda bareba izo ngo zigiye zifite ubushobozi bukeya dutoranya abo bantu dukora urutonde turarubashyikiriza nibo babishyuriye hanyuma hari ingamba zaba zihari nk'abo baturage badafite ubwo bushobozi ku buryo noneho bajya bishakamo ibisubizo wenda bagafashwa ibindi kuko hari ibindi bintu nk'aba bashoferi bashobora kuba bafashamo abaturage wenda bitari na mituweli yego cyane izo ngamba zirahari ubu twatangiye icyo bita mituweli mu isibo mituweli mu isibo ni ukuvuga ngo abantu bazaza bihuriza mu isibo aho kugira ngo umwaka ujye ushira umuntu yishakeho amafaranga yo kwiyishyurira umwaka ujye ushira yarabitse 200 mu cyumweru ibyumweru 4 umwaka nushira tube twarakoze za saving ba bantu babashe kwishyura mituweli bitabagoye izo ngamba twafashe yego hanyuma wenda ubundi butumwa mwatanga ku bijyanye no gufasha abantu bafite ubushobozi kugira umutima wo gufasha abantu batishoboye wenda gukemura bimwe mu bibazo bibangamiye imibereho yabo ni izihe inama cyangwa se ni ubuhe butumwa mwatanga ku bavuka ni Rwamagana cyangwa se n'abaturage batuye bafite ubushobozi murakoze cyane abantu bajya bihugiraho iyo bamaze kubona ubushobozi ntibibuke inyuma yuko hari abandi bashobora kuzamurana kandi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda tubona yuko kugira ngo umuntu atere imbere ari uko dukorera hamwe rero abantu babonye ubushobozi bagarura amaso inyuma bareba aho bavuka bareba aho baturutse bareba aho bakoreraga bagize ubushobozi bagize umutima mwiza Imana yabateye iteka bagaruke barebe ibyo bafasha abantu bari hasi bakiri bagikeneye kuzamuka ku buryo icyerekezo cy'igihugu turi kuganamo ni ugutera imbere kandi twese tuzamurana nicyo nabagiraho inama murakoze